Reka ngusuze kandi nkwifurize gukomeza kugubwa neza cyane ubudahwema kutwereka ko uhana natwe umunsi ku munsi aho herereye hose waba uri mu gihugu cy'u Rwanda cyangwa se hanze y'igihugu cy'u Rwanda. Reka tukwifurize gukomeza kugubwa neza cyane. Nanone reka tubonereho kuguha ikaze muri iyi nkuru ya none. Inshuti mukundwa rero, nyemerera turebere hamwe zi breaking news natwe n'amakuru mashya arimo aratugeraho muri kano kanya. Ni inkuru y'incamugongo iri kumvikana mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali. Umukobwa wibanaga yasanzwe mu nzu aboshye yamaze gushiramo umwuka. Iyi ni inkuru iri kugarukaho cyane ku mbuga nkoranyambaga mu binyamakuru. Abantu benshi batiwe urujijo n'ababoshye uyu mwana w'umukobwa ndetse bikarangira basize bamwishe. Dore ko binavugwa ko abamwishe bashobora kuba babanje kumusambanya nyuma bakaza rero kumwica kugira ngo ataza kuza kubarega cyangwa se kuba yabavuga. Abenshi rero bakaba bakomeje kugenda babazwa n'urupfu rw'uyu mukobwa. Natwe rero turaje kugira ngo atugezeho update z'iyi nkuru. Ushobora kwibaza ute se abishe uyu mukobwa babaje kuba batabwa muri yombi? Se ubuyobozi bw'akarere ka Gasabo ubwo bwaba butangaza iki ku rupfu rw'uyu umwana w'umukobwa? Byose rero uraje kugira ngo ubisobanukirwe muri iyi nkuru. Icyo tugusaba ni ugututega amatwi ukagera ku musozo w'inkuru kugira ngo uze gusobanukirwa neza iby'amakuru akomeje kugenda agarukwaho muri kano karere ka Gasabo by'umwihariko muri uyu umujyi wa Kigali. Reka tugusabe gukanda kuri sabone cyangwa subscribe ntiwagiye gukanda ku nzogera kugira ngo tugeze ushyiraho amakuru notification ujye uzibona mu ba mbere inkuru zacu ujye uzikurikirana gatanu kuri gatanu. Nkwaika tudatinze rero reka twanzike n'iyi nkuru iri kubabaza abantu benshi ku mbuga nkoranyambaga ikomeje kugenda igarukwaho cyane. Ni umwana w'umukobwa baje gusanga yapfiriye mu nzu yakodeshaga cyangwa se yabagamo ndetse aho bamusanze aboshye mu murenge wa Ndera mu karere ka Gasabo. Umukobwa uri mu kigero cy'imyaka 25 yasanzwe mu nzu yapfuye aboshye amaguru ndetse n'amaboko. Bikaba bikekwa ko rero uyu mukobwa yishwe n'abagizi ibana b'inkuko byakomeje kugenda bigarukwa. Ibi byabereye mu mudugudu wa Mubuga kagari ka Masoro mu murenge wa Ndera. Amakuru atangwa n'abaturage avuga ko ku wa mbere tariki ya 23 nzeri umwaka wa 2024 abaturanyi b'uyu mukobwa babonye yatinze kubyuka maze babyibazaho niko kugenda bagiye kureba icyabaye basanga inzu idakinze. Abasanga rero yapfuye kandi aboshye amaguru n'amaboko nta myenda yambaye. Birumvikana ko rero aba bagizi bana bishuye umwana w'umukobwa bishoboka ko babanje kumusambanya barangiza bagahita bamwica mu rwego rwo gusibanganya ibimenyetso kugira ngo bataba abafatwa. Iyi ni nkuru rero iri kugarukaho cyane mu binyamakuru ku mbuga nkoranyambaga. Abantu benshi rero imitima yabo ikaba yuzuye intimba bitewe n'urupfu rw'umwana w'umukobwa. Reka dugusabe gukora share cyangwa se partage y'amakuru yasangiza inshuti n'abavandimwe. Ikindi ntiwibagirwe gukora like ujya hasi no muri comment usiga igitekerezo cyawe kuko nacyo ni ingenzi cyane. Ibyiza ubishime ndetse n'ibindi nabyo binenge kugira ngo tubone uburyo dukosora tujye tukugezaho amakuru acukumburanwa ubuhanga, amakuru acukumburanwa ubushobozi ndetse amakuru yizewe cyane. Nkuko rero amakuru yakomeje kugenda abigarukwaho, ubusanzwe uyu mukobwa ngo yakoraga uburaya ndetse ngo yajyaga acururiza inzoga mu nzu y'icyumba kimwe yabagamo ndetse bikaba binavugwa ko ariyo ntandaro y'urupfu rwe kuko abamwishe bari baje kunywa inzoga ahangaha yakoreraga ubucuruzi muri iki cyumba yabagamo. Umwe mu baturage yabwiye Radio TV dukesha inkuru ko mu nzu ye kandi abo bagizi ba nabi bamutwaye ibikoresho asanzwe akoresha. Aho umwe yagize ati matera ntayirimo, gaze n'ibindi. Yari afite inzoga zo numvishe zirimo cyangwa se twabonye zirimo. Undi nawe akaba yagize ati yacuruzaga inzoga, ntabwo tubizi niba ari abakiriya babikoze, ntawamenya ngo ninde wabikoze. Babashakishe babakanira bakwiye kuko
ibi ni ndenga kamere bamwishe rubi rwose. Iyi rero iyi ni inkuru iri kubabaza abantu benshi, aho umuvugizi w'umujyi wa Kigali Emma Claudine Ntirenganya yavuze ko iperereza ryatangiye kugira ngo bagize uruhare mu rupfu rw'uyu umwana w'umukobwa babe bashakishwa ndetse bafatwa. We yagize ati umukobwa bamusanze yapfuye mu gitondo ni umukobwa ukora uburaya, birakekwa ko bashobora kuba bamwishe ariko ntabwo turabimenya. Tubiharira ribu ikaza gukora iperereza ndetse ikaza kuba yagira ikikura mu iperereza iribuze kuba yakora. Amakuru avuga ko uyu mukobwa asize umwana umwe, benshi rero bakaba banakomeje kugenda baterwa agahinda n'uyu mwana uyu mugore cyangwa se uyu mukobwa asize. Ariho rero byakomeje kugenda bibabaza abantu benshi. Reka tunagaruke mu karere ka Gatsibo, aho umugabo yakubiswe arapfa azira intoki. Iyi nayo ni inkuru iri kugarukaho cyane ku mbuga nkoranyambaga. Umugabo mu karere ka Gatsibo yaje gukubitwa, aho yarafatiwe mu murima ari kwiba intoki, birangira rero akubiswe aza no kuhasiga ubuzima. Makuru yatanzwe n'abaturage avuga ko umugabo warutuye mu karere ka Gatsibo mu murenge wa Kiziguro yakubiswe nyuma y'uko bamuguye gitumo n'umugore we bamaze kwiba intoryi zari zihinze mu murima w'umuturage. Uwo mugabo yafatiwe mu murenge wa Murambi, bikavugwa ko we abamukubise bamufatiye mu cyoho we n'umugore we bamaze kwiba intoryi banazipakiye mu mifuka itatu. Bamwe mu baturage batuye ahasanzwe umurambo wa nyakwigendera batangarije BTN dukesha inkuru ko uwo mugabo wari kumwe n'umugore we n'abandi bantu babiri bakekwaho ubujura bahise biruka, ariko uwapfuye afatwa atarenze umutaru baramukubita bimuviramo urupfu. Ese aba bakubise uyu mujura bo aba bakorwaho iki? Se bo ntabwo bari buze kuba bafatwa? Aya ni amakuru turi buze gukomeza gukurikirana ngo tumenye neza niba aba bakubise uyu mujura bikaba byamuviriyemo urupfu nabo niba babaje kuba bafatwa, dore ko kwihanira mu gihugu cy'u Rwanda bitemewe. Aya makuru akaba yemejwe na Gitifu Murenge wa Murambi Ndayisenga, yagize ati nibyo koko amakuru niyo yapfuye, ariko twayamenye nyuma yuko abaturage badutabaje ko hari umuturage basanze aryamye hafi y'umuhanda yanegekaye. Noneho aduhita dusaba abajyanama b'ubuzima kwihutira kumujyana kwa muganga. Gusa nyuma twongera kwakira amakuru avuga ko yamaze kwitaba Imana. Birumvikana ko rero yaje kwitaba Imana arimo arajyanwa kwa muganga. Gitifu Ndayisenga Jean Claude yakomeje avuga ko umurambo wa nyakwigendera wahise ujyanwa mu buruhukiro bw'ibitaro bya Kiziguro mu gihe iperereza ku rupfu rwe ryahise ritangira. Hakomeje rero kwibazwa niba aba baje kuba bakubita uyu mujura bari buze kuza gufatwa. Gusa turi buze gukurikirana aya makuru kugira ngo tumenye neza niba koko aba baje gukubita uyu mujura bakanamwica baba baje kuba batabwa muri yombi, dore ko kwihanira mu gihugu cy'u Rwanda bitemewe. Nguko ngayo rero amakuru ari kugarukwaho haba mu mujyi wa Kigali, kuko twaje kuba twagarukwaho ndetse n'aya arimo aragarukwaho mu karere ka Gatsibo. Tukaba rero twari tuje kugira ngo tubaye update z'aya makuru yakomeje kugenda acaracara ku mbuga nkoranyambaga ndetse yanane kwa mu binyamakuru bigiye bitandukanye. Reka tugusabe niba rugambire ubanye natwe rero kanda kuri sabone cyangwa se subscribe, ntiwibagirwe gukanda ku nzogera kugira ngo nitujya dushyiraho amakuru notification ujye uzibona uri mu ba mbere. Inkuru zacu ujye uzikurikirana gatanu kuri gatanu. Kora share cyangwa se partage aya makuru yasangize inshuti n'abavandimwe. Ikindi ntiwibagirwe uku like ujye hasi muri comment na usiga igitekerezo cyawe, kuko nacyo ni ingenzi cyane. Ibyiza ubishime ndetse n'ibirabyo binenge kugira ngo tubone uburyo dukosora tujye tukugezaho amakuru acukumburanwa ubuhanga, amakuru acukumburanwa ubushishozi ndetse amakuru yizewe cyane. Wakoze kuba natwe rero. Ciao ciao, bye bye, amakuru naka agaruka.